ubundi kugiranya abahanzi ni ikintu kibatera motivation bagakora cyane buri wese akerekana karenzi. Ariko mu Rwanda siko bimeze. Iyo ugeranyije abahanzi hagati yabo batangira guterana amagambo ku mbuga nkoranyambaga. Ibyo nibyo biri kuba hagati ya Kivumbi King na Papa Cyangwe. Kuki kugiranya abahanzi mu Rwanda bitabatera motivation ahubwo bagatangira guhangana? Byatangiye bite, byaje bite? Ubu ngubu nta kindi kiriho usibye ihangana riri hagati ya Kivumbi na Papa Cyangwe. Indi bijya gutangira byatangiriye kuri Twitter uwitwa Bakame yashizeho post igiranya Kivumbi na Papa Cyangwe. Se yagize comment nyinshi abenshi bavuga ko Kivumbi arenze kurusha Papa Cyangwe. Abandi bakavuga ko Papa Cyangwe arenze kurusha Kivumbi. Abafana babo bavugaga ko Kivumbi arenze yandika ibintu birimo ubwenge tutakwiye kumugiranya na Papa Cyangwe. Abafana ba Papa Cyangwe nabo bakavuga ko Papa Cyangwe akora hita abantu bose bakazimenya tutakwiye kumugiranya na Kivumbi. Baje gukomera ubwo uwitwa Kivumbi nawe yashizeho comment akavuga ko barengereye batagakwiye kumugiranya na Papa Cyangwe. Papa Cyangwe wari witurije nawe yatangiye kuri twitinga avuga ko arenze Kivumbi batagakwiye kubagereranya. Nyuma yo kugiranya aba bombi beef yabaye beef. Dore ko byatumye uwitwa Papa Cyangwe akora live kuri Instagram akavuga byinshi tutari tuzi. Nyuma yo kugiranya aba bombi Papa Cyangwe yabwiye Kivumbi ati kuwa kane uzambona. Andi magambo menshi arimo uburakari. Kuwa kane twari twiteze ikintu kigomba kuba. Papa Cyangwe nk'uko yari yabivuze yahise asohora indirimbo acyurira uwitwa Kivumbi. Ni indirimbo isebya Kivumbi kuva itangiye kugeza irangiye. Dore ko ari indirimbo ifite umunota umwe n'igice. Mu gusoza iyi ndirimbo, Papa Cyangwe avuga ko Ishike Yvine ari we wosha Kivumbi. Beef y'aba bombi yakomeje kugenda ikomera dore ko yajemo n'abandi bantu benshi cyane. Ubu ngubu witwa Papa Cyangwe abinyujije ku mbuga ze nkoranyambaga yagaragaje ko Kivumbi ari umuntu uciriritse batakwiye kubagereranya. Iyi beef kuki yakomeye cyane? Ese kaba ari agatwiko? Abenshi bari bazi ko ari agatwiko ariko dukurikije live yakozwe na Papa Cyangwe. Ibi bintu biri seriye. Ubundi bijya gutangira Ishike Yvine yari afitanye beef na Papa Cyangwe. Mu gukora indirimbo kamwe ya All Star yakozwe na Dekati n'abandi benshi baje kuri codinga, Ishike Yvine ari kumwe na Kivumbi. Ukuhagera bahasanze Papa Cyangwe. Ishike Yvine yavuze ko ataririmba mu ndirimbo irimo Papa Cyangwe. Gira yivumbuye ntiyajya mu iyo korabo. Uwitwa Kivumbi King nawe byarangiye ataririmbye mu bitewe n'uko ari inshuti na Ishike Yvine. Nkuko Papa Cyangwe yagiye abivuga, Ishike Yvine yoshya cyangwa niwe uyobora Kivumbi King aha mujyanye hose ajyayo. Papa Cyangwe muri live ya Instagram yagaragaje ibi bikurikira. Yavuze ko ubundi yatse korabo Kivumbi King mu gutangira. Aba bombi bitewe n'uko Kivumbi King yakoraga injyana ijya kumera nk'iya Papa Cyangwe. Ramutse bakoze korabo bakora ikintu kirenze. Iyi korabo ntabwo yaje kubaho bitewe n'uko Kivumbi King yanze gukorana na Papa Cyangwe. Papa Cyangwe yarabyihoreye. Nyuma yaho gatoya, dore ko Papa Cyangwe yagaragaje beef iri hagati na Bruce Melody. Bruce Melody bakoze indirimbo muri studio mu mwanya wo gukora amashusho. Bruce Melody yanga kuza muri ayo mashusho. Yamubwiye ko atamuha hita akiri umwana akwiye kumanza yakura. Papa Cyangwe kandi yavuze byinshi kuri Davis D. Davis D ngo twakoranye indirimbo tugiye gukora amashusho nawe arananiza anca miliyoni 10. Iyo ndirimbo nayo byarangiye idasohotse bitewe no kumuca ayo mafaranga. Papa Cyangwe kandi yavuze ko Davis D agura views bitewe n'uko indirimbo ye mu munsi umwe cyangwa icyumweru kimwe ishobora kugira ibihumbi 500 cyangwa 700 bikazasoza umwaka ariho ikiri itaruzuza miliyoni. Papa Cyangwe yashize ibintu byinshi hanze tutari tuzi. Nkomeje kuri beef ya Papa Cyangwe na Kivumbi King, ubundi ni indurenze hagati y'aba bombi. Tugendeye ku ndirimbo bagiye bakora izahitinze cyane ni za Papa Cyangwe. Dore ko indirimbo Papa Cyangwe yakoze igahitinga cyane ariyo yakoranye na Social Mula. Dore ko indirimbo ifite miliyoni irenga ya views ku rubuga rwa YouTube. Mu gihe indirimbo Kivumbi yakoze ikagira views nyinshi, ari indirimbo Maso y'inyana ifite 795. Aba bombi bakomeje guhangana ku mbuga nkoranyambaga bitewe n'uko Ishike Yvine nawe yabyivanzemo. Ishike Yvine yatangaje ko Papa Cyangwe yakoze atari ibyo ariko bijya gutangira ni Kivumbi wabitangije. Dore ko abafana aribo bari pressingaga ariko Kivumbi kumugiranya na Papa Cyangwe bitari bikwiye. Ngibi byatumye Papa Cyangwe agira uburakari bwinshi cyane nawe atangira kumwandikira ku mbuga nkoranyambaga. Dore ko ubu tuvugana Twitter account ya Kivumbi King yayihinduriye n'izina ayishyiraho amazina ya Papa Cyangwe amucyurira.
Iyi bifu y'aba bombi irakomeye cyane dore ko yatangiye kuzamo abandi bantu benshi cyane babivugaho. Ubu nta kindi kiri kumva muri showbiz nyarwanda ya Papa Cyangwe na Kivumbi King. Aba bombi ni abahanzi nyarwanda bakora injyana ijya kuba hip hop, ariko ubu ngubu bafitanye beef idasanzwe. Dore ko Papa Cyangwe utajya uheze yakomeje kugenda avuga ibintu byinshi cyane, agaragaza ko umuntu yakweretse kagusuzuguye nawe umusuzugura kurenzaho. Ni amagambo akakaye Papa Cyangwe yakomeje kugenda akoresha ku mbuga ze nkoranyambaga. Ese ubundi aba bombi ni indurenze? Kurikije icyo imibare ivuga, dore ko imibare ari ivuga cyane, Papa Cyangwe ari hejuru ya Kivumbi, yaba kuri YouTube, Audio Market, Boom Play ndetse n'ahandi hantu hose bagunyuza indirimbo. Nsanga indirimbo za Papa Cyangwe arizo zifite ama views menshi kurusha Kivumbi. Ni ukuvuga ziba zararebwe n'abantu benshi kurusha za Kivumbi. Icyo kiri mu bintu twashingiraho tuvuga ko Papa Cyangwe arenze Kivumbi. Ntitukubyumva. Ni kuri Big Day TV. Nakubwiraga beef iri hagati ya Papa Cyangwe na Kivumbi King, dore abahanzi nyarwanda bakayivugaho. Dore ko iyi beef yatumye Papa Cyangwe acyurira Ish Kevin wita umwami mu Rwanda. Papa Cyangwe yabajije Ish Kevin kuki wita umwami kandi ubizi neza kuba ba Riderman bahari, ba Bulldogg bahari, ba Fireman bahari. Aba nibo bubatse umuziki nyarwanda, ntabwo wakwiye kwita umwami. Iyi beef yakomeye cyane dore ko aba bombi bakomeje guhangana ku mbuga nkoranyambaga. Ari nabyo byatumye Papa Cyangwe ashyira indirimbo hanze ivuga kuri Kivumbi. Ni showbiz nyarwanda.